ihumure no gukomera nshuti mukomeje kuri cya gahunda za Isibo TV ndetse na Isibo Radio 98 nibice 7 FM turi kwibuka ku nshuro ya 30 genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda muri mata 1994 mu gihe cy'iminsi ijana genocide yakorewe abatutsi yari maze gutwara abana b'u Rwanda barenga miliyoni muri abo harimo abakuze harimo abato harimo n'urubyiruko kuri uyu munsi rero tugiye kuganira ku kwibuka ndetse no gukira ibikomere mu rubyiruko kuri ubu kandi hagaragara ihungabana rigenda rihererekanywa ku rubyiruko mu buryo usanga n'abavutse nyuma ya genocide yakorewe abatutsi bahura n'ihungabana amfite ubushakashatsi bwakozwe na Unity Club muri 2021 bwagaragaje ko urubyiruko rwarokotse genocide rufite ibikomere bishingiye ku mateka ku kigero cya 87% ku ijana ikindi nanone abavutse ku babyeyi basambanyijwe ku gahato muri genocide yakorewe abatutsi bafite igipimo cy'ihungabana ku kigero cya 69% ku ijana naho hari abana bavutse ku babyeyi badahuje ubwoko nabo bafite ihungabana ku ijanisha rya 43% ku ijana iyi mibare nanone igaragaza ko urubyiruko rukomoka ku babyeyi bakoze genocide yakorewe abatutsi bafite ibikomere ku kigero cya 35% mu gihe abavutse nyuma ya genocide bugarijwe ku gipimo cya 14%. Uyu munsi rero tugiye kuganira ku kwibuka no gukira ibikomere mu rubyiruko turareba n'ubutumwa abayobozi batandukanye bagiye batanga ndi Christian Bayisenga ariko ntago ndi jyenyine ndi kumwe n'abatumirwa abo ngo bakaba ari urubyiruko reka nabo tubahe ikaze batwibwire tuguhaye ikaze murakoze nitwa Mukunzi Luange nanjye nkaba naturutse muri Rabagirana Ministries ni umuryango usanzwe ukora imirimo y'isanamitima haba ari mu Rwanda ndetse no mu mahanga ndumva ari ibyo yego urakoze cyane na mushiki wacu tumuhaye ikaze yatwibwire murakoze nitwa Igihozo Lilian Takia nanjye nkorera umuryango Rabagirana Ministries yego urakoze Takia ukaba ukiri n'urubyiruko yego ngo ni amahirwe kuba umuntu akiri urubyiruko nabyo jya wibuka ubyongereho n'umuvandimwe nawe yatwibwire urakoze nitwa Umuswara Kizimana ndi urubyiruko nanjye naje nutse umuryango wa Rabagirana yego urakoze cyane nshimire umuryango wa Rabagirana Ministries wemeye kudufasha kugira ngo tuze gutegura iki kiganiro bakaduha bamwe mu rubyiruko baza kutuganiriza bamwe mu rubyiruko turi kumwe harimo abakomoka ku babyeyi barokotse genocide yakorewe abatutsi harimo nanone bamwe mu bakomoka ku babyeyi bagize uruhare muri genocide yakorewe abatutsi ariko noneho bakaba barakoze urugendo rwo gukira ibikomere icyo ni kimwe ikindi nanone bakaba intego ndetse n'intero ari ya yindi ko genocide itazongera kuba ukundi mu Rwanda ndetse n'ahandi ariho hose ahubwo bahisemo kwimakaza ubumwe n'ubwiyunge reka dutangire tureba genocide yakorewe abatutsi ubundi turimo twibuka ku nshuro ya 30 kwabangaba harimo abavutse nyuma ya genocide yakorewe abatutsi n'abavutse mu gihe cya genocide yakorewe abatutsi barayizi reka duhere kuri mushiki wacu Takia wamenye amateka ya genocide yakorewe abatutsi gute ryari kumenya amateka yayo ni mu gihe cyo kwiga ni muri secondaire nibwo twayizeho cyane nubwo namenye namenye ibyari byo neza ye kuzamure micro kuyo tukumve neza nibwo navuga yuko namenye ibyari byo neza icyo genocide ari cyo ariko mu by'ukuri gukura najyaga mbibona mu gihe cyane cyane mu kwezi kwa kane ukabona mu biganiro tukagenda tubyumva turi kwibuka genocide yakorewe abatutsi ariko mu by'ukuri ntabwo nari nzi byari byo neza ariko ngeze muri Stronkome ndibuka neza ko muri history aribwo twigaga neza amateka y'igihugu cyacu ari naho twigaga cyane cyane ibyo na genocide yakorewe abatutsi yego mu rugo ntago mwajyaga muyiganira se mbwiye ko cyane cyane mu kwezi kwa kane aribwo aho hantu mu kwezi kwa kane uhikijeho niki gitumye mu mezi yose witsa ku kwezi kwa kane
kuko ngiye nturuka ku babyeyi barokotse Jenoside yakorewe Abatutsi mu kwezi kwa kane byagari ibihe bidasanzwe mu rugo ariko cyane cyane ndibuka neza ko mfite imyaka 8 bamwe mu muryango wa mama aho baba nibwo aho bari barabiciye yego twataburuye icyo gihe turagenda imibiri turayishyingura ndi umwana muto ariko narabibonaga nabonaga ibihabera cyane cyane urumva ko nubwo ntari nzi ibyari byo ntago nezi ngo bazize iki gusa nabonye ko twagiye tura imibiri byari n'igihe ndumva hari kera kuko byari igihe umuryango ubuhari n'abandi bose bagenda bayoza turayishyingura mu cyubahiro ariko urumva mu by'ukuri impamvu mvuga ko mu kwezi kwa kane nubwo ari igihe u Rwanda rwose ruba ruri mu bihe byo kunamira no kwibuka abacu ariko mu by'ukuri mu muryango specifically biba barokotse Jenoside uba wumva amakuru cyane cyane kubibona mama akavuga abasaza be bishwe ni amakuru uba wumva mu muryango yego urakoze cyane reka tujye ku muvandimwe Onesfor kandi humura komera Onesfor uku niko Tania yamenye sorry Takia nibwo niko yamenye amateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi wowe wayamenye gute ukibaza icyo kibazo nasubiye inyuma kugira ngo nongere nkure track mateka yanjye nibuke igihe naba narayamenyeye numva najyaga numvaho Jenoside yakorewe Abatutsi ariko cyane cyane ndumva narabimenye nkabiha uburemere muri 2006 yego uyegereze mikoro yo tukumve neza byari byanyuze gute 2006 2006 nibwo hari hatangiye ibiganiro bya gacaca noneho bitangira kuvugwa cyane muri karitsiye ntago mu rugo babivugagaho ngo mbe naramenye ayo mateka ndetse ndibuka ni nabwo numvishe nk'umwana muri nge hajemo burakari ndavuga aba mateka yisaba hutu bakoze Jenoside numva ndabanze cyane icyo gihe numva nyine mu mutwe wanje nk'umwana cyane cyane wifuza kubana n'abandi neza icyo gihe numva abantu bintu bakoze nange mbonye ubushobozi nabahana gusabingiraho ingaruka cyane ari nabyo bifatanye wenda no gukira ibikomere cyangwa naho byahise binta kuva icyo gihe nsa nk'utakaje identity nyuma yo kumenya ho gatoya mbere yuko nanjye mbarirwa muri icyo gice amateka yise abahutu bakoze Jenoside icyo gihe rero nabimenye icyo gihe muri 2006 ariko ntazi ngo amateka mbarashye ndabikurikira nangira amatsiko icyo gihe nza kubimenya numva araho ngaho none ntangira ku cyo gihe birankomeretsa ariko ngenda no mu rugendo rwo gukira yego urakoze no kwamenya amateka 2006 maze kumva amateka y'u Rwanda ko hari abana b'u Rwanda kuko muzi ko umwe hari ko Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda ufite nuko ari Jenoside yahuje abene gihugu ito ya Jenoside y'Abayahudi bo bayikorerwaga n'abanazi abandi usanga bo barayikorerwaga n'abandi ariko twebwe umwe hari ko Jenoside yakorewe Abatutsi ifite nuko ari abanyarwanda bicaga abandi banyarwanda binateye ubwoba dukwiye gukuramo amasomo menshi bagize umujinya tabo bantu rero bagize uruhare mu kwica abavandimwe babo basangiye igihugu nanjye mbamenye mfite ubushobozi n'abantu urangije uza gusanga nawe koko amateka yagushyize mu cyiciro cy'abo bantu bagize uruhare muri Jenoside yakorewe Abatutsi ukimara kubimenya noneho byagenze gute nkimara kubimenya numvise nawe wakwihana ko wagombaga kuzabahana ibona ubushobozi buriya kwihana ni ikintu cyiza umaze kumenya uruhare rwawe ugomba kugira mu kubaka igihugu ndetse n'agaciro wamenye n'agaciro ko kubana n'ubumwe n'ubwiyunge icyo gihe nkibimenya njyewe nk'umwana wahanganaga mu kugira ngo ntere imbere performing academically neza icyo gihe byabanje kungiraho ingaruka mbere y'uko ntangira gutahura ingaruka byangizeho ngo nemere gukira no gufata umwanzuro
wo kubwira nabandi bagenzi banje b'urubyiruko inzira twafata ariko icyo gihe ndibuka wenda mvuzeho gatoya byangizeho ingaruka numva ubuse inzozi nashakaga kugeraho numvaga icyo gihe ndota kuzaba doctor kandi nkaba narize muri Amerika Harvard niyo yambaga mu bwonko kuva nkibimenya naravuze ngo ubu ngubu birarangiye ubuse ibi ngibi iki kimwaro nzagikwiza he hanze aha mu rubyiruko rushaka gutera imbere kugira ibyo ugeraho bwo nimbigeraho iki kintu nzaba nikoreye nzagiturwa nande numvaga nza nkwikoreye toni nyinshi ku mutwe wanjye no ku maso yanjye ku buryo numvaga ntabasha kureba ko mbere numvaga ibyo bintu byabaye numva abantu nabana ariko nsanga ndumwe urubyiruko amateka bariraho kandi ababyeyi bacu babikoze ubu uyu munsi ari twe turi muri societe ari twe duhangana n'ahazaza numva ndatangiriwe cyane wenda sinzi niba uri ubitubaze nyuma ariko ngo mvuge ingaruka byagiye bingiraho ari mu kwiga imbere ari mu kumva abandi bana twaba tuganira ndibuka njya kuri kaminuza baravuga bati tugiye kwibwirana njyewe nkababwira ngo mfite homework assignment yo gukora ntago mboneka kugira ngo mbahunge ko nigaga muri University of Rwanda Nyagatare campus no nkigana n'abana kugira ngo nje nkabyanga ko tugenda kuganira kugira ngo bataza kumbaza bikarangiza nsoreje babonye nturuka mu cy'amateka yise abahutu ndi kumwe n'abana bose nkabareba bw'icyo gihe noneho baba bamfatishije nkatangira wenda nk'abantu mfite baba hanze mfite mukuru wanjye ba hanze mu Bugande nkatangira kuvugaho nkatinda kugira ngo wenda bagire ngo wenda nkaba anti banje babatoro kugira ngo mbega umuntu nkatsindagiraho cyane kugira ngo ariho abantu baza kwibanda ntibambaze ibibazo bindi by'amateka uvuka hese ababyeyi ibintu nk'ibyo urumva byanyangije muri identity nkumva nakwitirirwa ikindi mpungu uwo ndiwe ubwo guhunga uwo ndiwe byanajyanye n'ubushobozi bwo kongera gutsinda cyane cyane byagize uburemere ndibuka ngeze muri kaminuza secondaire wo ubwo naho nakuze bihari ariko nyine bisa nk'ibikihishe uko rero ngenda nkura bizamuka rero icyo gihe numva naragiye kugera kuri kaminuza numva narataye icyizere kabisa nkura uko imyaka yashiraga nago ariko nge byagendaga ahubwo yashiraga bizamuka kuko nagendaga amenye ubwenge urumva ahubwo nibwo byagendaga bigira uburemere mbona guhangana ku isoko ry'umurimo mbona icyo bisaba ngiye nkatangirwa n'ibindimo naha amateka mbara byari byarambereye nka bariyeri icyo gihe kuko nakuze nagize amahirwe yo kurihirwa n'Imbuto Foundation muri secondaire urumva nari muri best performance kwari umuhanga arimo bana batsinda neza ko bafata abana bagende ku manota bagize nta kindi bashingiyeho ariko ibyo ngibyo inyuma byaje kungira impact nanone mu kureba inzira byanyuzemo no kugira ngo nige nayo ubwayo niyo ubumwe n'ubwiyunge none ngeze no muri kaminuza ndibuka nibwo cyane nahuye narabagirana n'umuryango ufasha abanyeshuri muri kaminuza bita JBI ntangira kujyamaho nkabona abantu baganira bavuga ko barahindutse ubona ubuzima bwabo bamwe bagatanga ubuhamya avuga birashoboka se ndumva araho urugendo rwanjye rwo gukira no gufata iya mbere mu kuvuga ngo ibi bintu ubumwe n'ubwiyunge ntago buzikora cyane cyane urubyiruko twebwe tugenda tukura tuza tukisanga muri kariya zitandukanye zigize ubuzima bw'igihugu aba bagenda binjira muri izo kariyeri nibo bazafata iya mbere mu kongera gukomeza kubaka igihugu no gusigasiraho tugeze ubu ngubu rero ubwo navugagaho gatoya wenda umwanya nuza gukunda ugashaka ko hari ikindi mvuga ndakomeza nganire yego urakoze cyane Onesfor kandi rwose nta ruhare wigeze ubigiramo humura akomera ukomeze urugo rugendo rwo gukira ibikomere rwanje wowe
wamenye gute amateka ya jenoside yakorewe abatutsi tumaze kumva ya Onesphore ndetse na ya mushiki wacu Liliane murakoze amateka ya jenoside yakorewe abatutsi nge ndumva nakuriye mu muryango papa akora isana mitima umva so nakuze nsanga already ibintu by'amateka mu rugo ari ibintu bimeze nk'akazi yabikoraga nk'akazi yego ariko nanone akabikora nk'ubuzima umukozi w'Imana nyine so rero amakuru ya jenoside naho ngaho natangiriye kuyumva kwa kuba waherekeje umubyeyi bagiye gutanga ibiganiro se ariko navuga ko none yo maze kwigira hejuru ndi muri nko muri primaire ya gatanu nibwo natangiye none kumva uburemere bw'aya mateka y'abanyarwanda twanyuzemo nuvuga ngo umubyeyi wanjye nago ndaza kumuvuga izina ariko yakundaga guhagarara mu cyuho cy'abahutu bisha abatutsi muri jenoside muri stade ku ma radio ku ma televiziyo noneho gusubira ku ishuri cyane cyane muri ibi biganiro byo mu kwa kane kundi bakora ibiganiro rya nimugoroba mu makartier twaragendaga tugiye nko kuririmba noneho umubyeyi agahagarara mu cyuho harimo n'abana mwigana mu ishuri abo mwiga ku kigo kimwe abarimu babireba so gusubira ku ishuri rero urumva iryo pfunwe cyangwa icyo kimwaro ugendana abana bose bavuga ati dore uriya papa we yarisha ntabwo baba bazi icyo guhagarara mu cyuho ari cyo so kuba wa mwana wa papa we yavuze ko bino ni ibi ngibi so rero bitangira kunyangiza bitangira kungereho ingaruka Onesphore yavuze ku kintu cya identity yanjye itangira gusubira hasi self esteem cyangwa icyizere umuntu aba yifitiye mu buzima kiragenda gisubira hasi cyane uko ukomeza gukura noneho ugize Imana ukajya nko muri interna twe nibyo nasengeraga aho nazongera kubona papa ari guhagarara mu cyuho ngo abana baze babiririmba ubwo urumva twe noneho kigana mu kigo wenda kirimo gisa nkaho ari international ntago ibyo bintu babikunda kubyinjiramo cyane so rero ubwo urumva naho ngagendaga yihisha mu bandi bana aho ngaho ariko navuga ni amateka igihe yaje kugira imbaraga cyane ndangiza secondaire byansabye nanjye utangira kuko ababyeyi barazaga bakatubwira ati turananiwe tuvuye mu kazi bino none nigeze kubwira papa wanjye ndamubwira ngo erega kankugira inama naramubwiye ati ibi bintu mukora ni byiza kandi birafasha by'ubumwe n'ubwiyunge ariko ntago muzigera mu bishobora ntago bizagerwaho mu yandi magambo mushate mwabireka arambaza kubera iki ndamubwira nti ntago ntekereza ibi nkurikije ibyo mba numva ko ntago narindiho yego nkurikije ibyo mba numva nge ntekereza ko kugira ngo bizakemuke nuko ababibonye mwese habarabishe habarabiciwe nimumara kuvaho mbega generation zanyuze kavaho mbega nabwo ndi kubyita neza mugapfa nuko namubwiraga mukavaho twebwe bashya tutabibonye akaba ari twe noneho dufata igihugu tukaba generation y'abatarabonye ayo marorerwa yabere mu gihugu cy'u Rwanda cyangwa genocide yakorewe abatutsi twebwe tutigeze tubibona tubyumva muri stories tubireba mu mafilme tubyumva mu biganiro no mu buhamya icyo gihe nikigera ari twe turi imbere noneho ntago icyo gihe noneho bizashoboka abanyarwanda baziyunga bishoboke naje gutangazwa nuko nasanze amakuru na ibyo natekerezaga atari byo kuko ikintu wahereye uvuga izi report zerekana ihungabana n'uyu munsi cyo bita PTSD post trauma nuvuga ngo uburyo ihungabana rigenda ryimuka riva muri generation imwe
rijya mu zindi generation no mu rubyiruko ngo hari article nimo soma yanditswe n'ikinyamakuru igihe bivuye mu bushakashatsi bwakozwe na RBC ndetse na Edge's Trust iyo nkuru ifite umutwe yanditswe ku itariki 12 2023 iravuga ngo impungenge kubwiyongere bwihungabana rihererekanywa mu rubyiruko umva ko ari kimwe mu bibazo igihugu kigiye guhangana nabyo bikomeye wakomeza ngo nkomereje aho warugeze report ya mino bumwe igendeye kuri aya makuru yerekanye ko mu mwaka ushize wa 2023 gusa abantu bagera kuri 21,933 basuye ibitaro biyongereye ku mubare usanzwe w'abantu basura ibitaro by'Indera bafite ikibazo ibibazo utwa byita ibibazo byo mu mutwe mental disease bwo n'indwara zo mu mutwe yego kandi noneho bakerekana ko 70% ry'abo bantu 21 ari urubyiruko noneho iyo bavuga ibyo bibazo cyangwa PTSD cyangwa ibyo twavugaga by'uburyo ibikomere byagiye byimuka bijya muri generation cyashya niho nsanga cyakintu natekerezaga nabwiye umubyeyi mubwirane erega ni mumara kugira gutya mwese mwavuye ari twe turiho ntago ibyo bintu ntago tuzabijyamo twe kuko ntabyo twabonye ariko usanga uyu munsi no mu biganiro bibaho urubyiruko ruhamuka kandi batarabonye ibyo bintu n'amaso yabo live nyine babibonesha amaso nasanze mu byukuri igihugu cyangwa urubyiruko n'ubundi nkuko urubyiruko ariko rwahagurutse rugatera ya mbere mu kubohora igihugu cy'u Rwanda n'uyu munsi nitwe dufite uruhare so ninjiye cyane cyane wenda imbere ariko navuga ku buryo nabonye aya mateka uburyo nayamenye nakuze umubyeyi wanjye abyigisha kugeza n'uyu munsi yigisha isanamitima akora ubumwe n'ubwiyunge noneho ubwo ninjiramo gutyo nanjye nuko aya mateka nayamenye murakoze yego urakoze cyane ese mbabare mbabaze iki kibazo mwumva atari ikimwaro kuba amateka yacu tuyamenya nkuko nguko kandi hari inzibutso twagakwiye kujya kwigiraho mubona imbogamizi ituma twebwe ubwacu tudashaka amakuru ari iyihe tukabibwirwa gutyo kubera ko ari gahunda y'ishuri igihugu cyashyizeho mubibona gute mubona atari umukoro nk'urubyiruko dukwiye kongera kwiha tuhere kuri Onesford icyo kuba twagana n'ababyeyi nacyo ndaza kukigeraho twibaze kubera icyo ababyeyi batayatubwiye cyangwa twe icyo tutagize amatsiko ngo tujye kubaza ariko nta n'umwe ndimo nshinje ko nk'umwe mu rubyiruko twaganiriye yarambwiye ngo mama yabonye umuryango we wose bawica naho njyewe ndajya kumukina aho utarigeze mbona ikintu na kimwe mubwira ngo ndababaye hari n'abajene benshi nzi bafite ihungabana ariko mu mutima akishyiramo akanyabuga kavuga ngo ningaragaza ihungabana umubyeyi wanjye wabonye ibi ngibi ntagoma mbaye nkaho nikunze kumurusha ariko tubanze tujye kuri icyo ngicyo ndaza no kujya ku byo abastari batandukanye bagiye batangaza kuba hari umunyarwanda uhaje nyambona abandi bava amahanga bakaza kwiga amateka yacu bagasura inzibutso zacu zanashyizwe mu murage w'isi twebwe duhari utaragiriye nyota bavuga ngo reka menye amateka y'ukuri mubona tudakwiye guhindura muri ya mvugo bigomba guhinduka natwe twegeye icyo duhindura nk'urubyiruko mubyumva gute mwebwe urakoze cyane njyewe cyane cyane ndagaruka ku byo wivugiye uvuga turabona atari umukoro w'urubyiruko ndemeranya nabyo ni umukoro w'urubyiruko kubera ko cyane cyane kubera ko genocide yakorewe abatutsi yabaye cyane cyane bamwe mu rubyiruko bavutse nyuma ntibari bahari yego hari gihe rero twumva ibyo tubisunika tuti ni ibyabo batubanjirije mbega nkanjye wisanze mu mateka mucyo mama Said amateka abaramubahutu ntabwo ibyo bintu mba nshaka ko bibarwa kuri nge kuko inyuma maze gukira ibikomere natangiye nasubiye muri kaminuza aricyo kinjyanye kuko njyewe byarandemereye wenda twabiciye hejuru cyane mu kanya ku buryo njye no kuri kaminuza urumva wa muntu warotaga byarangiye kwiga ubuhinzi n'ubworozi
noneho mita numva fata aha amateka mbara ongeraho ubuhinzi nakuzi ubuhinzi n'ubworozi nari ngiye kwiga veterinary numva ntaho nkigeze urumva ndi gukurikiranwa na identity ya tokowe mfata umwanzuro wo kujya kwiyahura nge ndi kuri kaminuza urumva rero ni ikintu kiremereye urubyiruko kumva guhunga amateka ari ayacu icyo nicyo cya mbere amateka ntago bayahunga uyajyamo ukayakira ukamenya warangiza ugafata iya mbere uzi neza icyo uri gukora ugafata iya mbere urabivuze ngo ni umukoro uyu munsi benshi bamwe bafashe iya mbere mu buryo butandukanye ariko natwe nk'urubyiruko wenda icyo twavuga muri rusange nuko ari umukoro w'urubyiruko nushobora kugira icyo uhindura nushobora gushyira uruhare rwawe mu kubaka igihugu utarabanza guhangana no kwakira no kwemera ingaruka byakugizeho no kwemera gukira no kumva bikureba kumva bikureba rero nicyo gituma umuntu atangira gufata ya mbere ndibuka ngendagaruka mu rugo rugendo rwo kuntu nakize ndibuka maze kwiga nanjye kugenda numva ibikomere ko ngenda menya nkamenya abarokotse genocide yakorewe abatutsi ndibuka twari mu mahugurwa umunsi umwe ntabwo mvuga uwo mwana twarakoranaga n'umushuti wanjye atanga ubuhamya mbona yarokotse we na mama gusa mbona kuvuga ngo nikoreye ikimwaro ndi kugenda nkira ndi mu rugendo rwo gukira ariko kwikorera ikimwaro bigatuma ntacyo nkora nabwo ni ubugwari ibyo ntaho bizagera rero icyo gihe ndibuka twagiye kuryama aho ngira Imana mbona aho baduhuguriraga badushyize muri rumu zegeranye musaba umwanya musangayo ndapfukama musaba imbabazi aho nari natangiye kumva uburemere bwa genocide yakorewe abatutsi n'ingaruka zabayeho n'icyo bidusaba gufata iya mbere ndibuka undi munsi n'umwana we twakuranye muri karitsiye dukura dukina ariko twese tutazi amateka ariko aho tuyamenyeye dukomeza gutyo twajya dutaha tukajya kubiganira wumvishe ngo ibyabaye wumvisha abangaba ndabiganira nawe ariko we yaturukaga mu gice amateka yise abatutsi maze gukura no gukira rero numva ngomba gufata iya mbere nakoranaga narabagirana icyo gihe tujya ahantu muri sogonderi gutanga ikiganiro nsanga rero n'umwarimu aho hantu rero numva igihe kirageze kugira ngo mpagarare mu cyuho musabe nawe imbabazi ko twarakuranye papa we yari yarapfuye muri genocide noneho musaba imbabazi icyo gihe arabyanga ngo uri inshuti yanjye sinshaka kukubona wambaye iyo shusho kuko aba bantu ndabanga sinshaka kubona wayibazemo ngo nawe nkushyiremo nanjye ndamubwira ngo rero ubushuti twari dufitanye uyu munsi burarangiye ubanze ubwibagirwe kuko aho uri kwanga niho amateka mbara noneho ndagusaba imbabazi wumve ibyabaye by'ababyeyi bacu bakoze byakugizeho ingaruka magarara mu cyuho ararira cyane arampobera ariko kuva icyo gihe byazanye impinduka muri we ndetse no muri bakuru be icyo gihe nabo turahura turaganira nabo baza kuba gutozwa muri rabagirana ubona hari ubundi buzima bizanye ariko urumva urugendo byansabye bisaba ko ufata iya mbere ukiga ukamenya warangiza nawe ugafunguka umutima ukemera kwakira impinduka no gukira umutima no gufata iya mbere mu kubaka igihugu ndetse no kubohora n'abandi bakizitiwe n'amateka muri ubwo buryo cyane cyane urubyiruko mbona igihari ari invisible scars bitagaragara ibikomere bitagaragara biri mu mutima yego urakoze cyane Lilian kuba nk'urubyiruko twumva
amateka ya na jenoside yakorewe abatutsi n'ayababyeyi kuko bayabayemo n'ibyabo ahangaha nabonye ndimo ndakotinga umuyobozi witwa Shenge Sandra wo muri Edge Trust yavuze ko impamvu ihungabana rigihari mu rubyiruko ngo urubyiruko turashaka guhunga amateka tukabiharira ababyeyi bacu kuko ari bo babibarimo twaba ngo ah nibyabo ni babibaye mu mse ko Rwanje ni muri aba bari kuvuga ariko ni Rwanje wa kera utari ubu ngubu yaravuga ati rero abantu bagize muri jenoside uko ari abatutsi n'abayikorewe babaye muri ibyo bihe nibamara gushira bose bamaze gusaza bashize bizaba birangiye twebwe urubyiruko nta kibazo ariko urumva ihungabana riri kugenda rihererekanwa kuba tudafata umwanya nk'urubyiruko rwo mu Rwanda ngo twicare twige amateka tujye ku nzibutso gusura tuganire n'abakuru nabyo ni uburyo umuntu yamenya amateka ubona bidakwiye kitageze ku uwo mukoro twese nk'urubyiruko twaba twicaye aha n'abandi badukurikiye bose bidakwiye ko dushyira imbaraga mu kumenya amateka yacu birakwiriye ndetse cyane cyambere cyo nukuri iyo uko yabivuze nukuri niko biri impamvu ituma urubyiruko rutinjiramo cyane aya mateka yacu arashaririye wabikomojeho uravuga ngo ni jenoside yakozwe n'abanyarwanda kandi ikorerwa abanyarwanda kandi twese turi abanyarwanda turi mu Rwanda ni ukuvuga yuko twese itureba yaba abaturuka mu miryango ndavuga ubwo ngo nshyize mu rubyiruko yaba abaturuka mu miryango y'abayikoze cyangwa se abarukotse twese turi mu Rwanda rero ingaruka zituriho twese ariko impamvu urubyiruko rushaka kubihunga ni ukubera ko bisharira kubivuga ni ugusubira inyuma gusubira muri ibyo bintu bigoye bikomeye by'ibikomere wabikomojeho uravuga ati se niba ari umubyeyi wanjye ngiye kumukomeretsa nanone ngiye kumubaza ibintu bikakaye arasubira kujya kwibuka be uko bapfuye ibyo byose niba ari n'uwayikoze iryo pfunwe ntago ashaka kuryakira hanyuma aravuga ati turi mu Rwanda ikizima ni uko turi mu Rwanda rwiza rw'amahoro aho twidufitisha dutewe ishema no kwitwa abanyarwanda no kuba turi mu Rwanda turimo aho ngo rero ugasanga ariyo mpamvu tubihunga twavuga reka turebe imbere ariko mu by'ukuri ntago wasiga ibyawe ahubwo guhura nabyo niho bituma ukira ukanamenya neza koko uru Rwanda iri terambere n'ubu bumwe ndabusigasira ne kubera ko kubihunga ntacyo bikumarira nkawe ndabivuga ko nubwo nize nubwo nabivuze yuko ibijyanye na jenoside nabimenye cyane kubera ishuri kandi iwacu bararokotse ariko ababyeyi bacu ntabwo bashaka kubivuga ndavuga ku ruhande rwanjye sinzi abandi ntabwo ari wowe wenyine ababyeyi benshi barabihunga ari nacyo kibazo tuza guhita tujyaho tureba ni ubuhe buryo bwiza niba twasaba minisiteri ifite mu nshingano bw'abanyarwanda za CNG zirahari za ARG barebe uburyo bwiza bushobora kuba bwatuma urubyiruko rumenya amateka nibaza bafata ababyeyi bakabajyana ukwabo bakaganira bose bakazatwereka videwo z'ibyo baganiriye kuko ubuteye ngo kujya kubwira umubyeyi ngo kutambwiye ibi uri kumukomereza ugatekereza ibintu byose yikoreye nawe kandi kongera kugusubiramo rwa rugendo yanze rero musaraba yanyuze biba biri kumukomeretsa cyane ahangaha nashakaga gushimangira ko buriya twigaho bikeye nibyo twiga kenshi usanga ari nk'isaha imwe ebyiri umwarimu aza akigisha ariko buriya njyewe nageze mu rwibutso ndatangara ubwa mbere nagiyeyo mu rwibutso rwa Gisozi n'urw'Intarama kubibonesha amaso bikwiriye kubukana bifite ndetse bigatuma uhereza agaciro burya bimwe ababyeyi bacu bavuga kubera ko urasoma umwanya ujya uba mutoya ugezemo hariya gusoma byonyine ukareba uko byagiye bitegurwa niho wigira ukavuga ububi bwayo ububi navuga bw'ingengabitekerezo ndetse ikindi cyongeyeho ku rubyiruko nanone biturebaho uyu munsi ni uburyo tutarimo turabiha agaciro kandi abayipfobya bo babihaza agaciro rero kutamenya kwacu turimo turihemukira kuko kutamenya kwacu bizatuma tumenya ibinyoma bitari ukuri rero navuga yuko ni igihe cyacu kitureba kuko kubimenya turimo turubaka igihugu ababyeyi bacu bakoze iyo bwabaga baracyubatse kigeze aho kigeze ariko natwe turimo turajya imbere kugira ngo tucyubake ese abana bacu tuzababwira iki kuko aya ni amateka atazasibangana abana bacu tuzababwira iki ese ubumwe n'ubwiyunge bw'abanyarwanda bugikomeje nanone turebera ihungabana rihari
impamvu ihungabana rihari mu byukuri nuko ari ibintu turimo turahunga ariko biraherekanwa ihungabana rihererekanwa umubyeyi byonyine ibyo yakubwiye bibaye cyangwa se nk'ubu ngubu tuba turi no mu bihe byo kwibuka ukareba byonyine biteye ihungabana muri twebwe so muri make yanjye navuga yuko urubyiruko natwe dukwiriye kubishyiramo imbaraga ariko nanone ikintu waruvuze nicyo hari ibyo yavuze statistique range iyo nama ya mino umwe twayijyanyemo ndibuka neza ko nabajije ikibazo ndibaza nti turimo turiga uburyo ki bijyanye n'amateka genocide yakorewe abatutsi urubyiruko rurimo byari bya mental health n'ibindi nk'ibyo ariko ugasanga mu by'ukuri hari harimo abahagarariye amadini imiryango ya gikristo ishingiye ku myemerere harimo abo muri mino ubumwe n'indi miryango nyine ikora aho bihurira na mental health n'ibindi byose hanyuma ubwo twari turimo mu by'ukuri warebaga urubyiruko rwari ruririmo yari njyewe na Luanja n'abanyamakuru baje kuganira ku bijyanye n'urubyiruko ariko urubyiruko ni babiri bonyine barimo uzarebe no mu matorero yacu iyo tubiganira urubyiruko rufitemo uruhe ruhare mbega n'ubusanzwe ni ibintu byikora muri makeya ni ibintu byikora bitewe nuko ndavuga iki ko ntari mpari navutse nyuma yayo ndavuga iki rero ugasanga mu by'ukuri urubyiruko ruri guhezwa iyo bigeze mu bijyanye n'amateka yacu twebwe twicara tukumva noneho rero ntabwo mvuga ngo baduheze babishaka ahubwo birikora bitewe n'ukuri kuriho niba njyewe naravutse nyuma yayo ndasa mvuga iki papa hari cyangwa se uyu mupasiteri cyangwa se undi uwo ari we wese ariko mu by'ukuri kuhaba no kuhaboneka ndabyuka ko nabibajemo icyo kibazo ndavuga turimo turabona urubyiruko rurimo ruragerwaho ingaruka kuko ingaruka nyinshi navuga ko igihugu cyacu ntabwo kikiri kurwana na physical wounds cyangwa se ibikomere bigaragara cyane cyane yego birahari cyane cyane mu barokotse genocide barahari bakijyanwa kwa muganga n'uyu munsi turabibona izo statistics ariko cyane cyane n'ibyo mw'imbere kandi ibyo mw'imbere biraherekana niba umubyeyi wanjye narakuze hari ibyo ntagomba kuvuga ntagomba kumwibutsa abiwabo baze genocide yakorewe abatutsi hari ibyo ntagomba kuvuga ibyo byonyine bigenda bibuilding ikintu muri njyewe so kandi nanone bibase na wawundi uturuka mu muryango w'abayikoze nawe birimo biramuhererekanwa rero guhura nabyo tugahura nabyo tukabimenya ni nabyo bizatuma ibinyoma biri hanze no hino byo gufobya genocide yakorewe abatutsi duhangana nabyo kuko tuzaba dufite ukuri tuzi ndetse n'abazadukomokaho n'abazamenya ukuri kuzima yego murakoze cyane reka rero twumve kivuye mu biganiro Onesfo ndetse na Liliane barimo bakora numva ikintu kivuyemo ikintu twumva kivuyemo twumva ari ikintu gikomeye Kigali turatumenya ko rwose muri inshuti biriya mbikoze kuyo dukomeze dukore wa mwitozo ubumwe n'ubwiyunge ikindi wo gufatanyiriza hamwe ngo twubake u Rwanda twifuza yego ni iki kivuyemo no mugiye gukora iki twarimo tubiganiraho kuko ni umukoro duhereye aha twabanje kuvuga ngo reka dufatane mu biganza bibiri yego twumva bya birangiriye kuri twe turavuga tuti ubwo reka dufatane mu kiganza hanyuma ikindi tukirambure kibe gisigari cy'abandi turi kureba imbere tubabwira ngo ngwino nawe join ubu bumwe dutangije twubaka igihugu yego okay ngaho tugiye guhita tugikora ubwo konga bw'ibyuma baraza kwitegura baze n'iyi foto baze kuyidufatira rwose yego muraza kutubwira niba mwamaze kwitegura yego mumpere mikro atubwire yongera twibutse iki iyi foto bafashe isobanura Liliane niwe ugiye kutubwira iki foto bafashe isobanura nta kibazo okay twabonye ko njyewe na Onesfo ntagaritwe dutangije ubumwe bwaratangiye nayo mpamvu turi ahangaha hariho ubona benshi baturuka mu nshe twaje navuga ko amateka yari yaradushyizemo nkanjye na Onesfo turafatanye n'ikimenyetso cy'ubumwe yuko turi gufatanya kubaka igihugu ariko ibiganza bindi bisigaye ni iby'abandi bashaka kutujoyininga abo bose bari rubyiruko n'abandi bose n'ubumwe bwatangiye mu gihugu bukomeje rero ni karibu murakoze
Yego murakoze cyane reka badufatire iyo foto menya batayifashe neza reka badufatire iyo foto ubundi rero nitumara gufata ifoto tuze kugana ku musozo Okay, barakoze cyane kuri iyi foto reka nshimire rero Onesphore nshimire na Liliane baje ngo tubane muri iki kiganiro cyo kwibuka mu rubyiruko ndetse no gukira ibikomere ndabone ko mugifite micro Onesphore micro yanze kuyirekura nago amasegonda make cyane niba hari icyo wumva kikuri ku mutima ugiye utatubwiye ukagitubwira na Liliane nawe amasegonda make tuyakoreshe neza murakoze cyane ubutumwa wenda twagiye tuganira natanze n'ubutumwa ku rubyiruko gusa wenda icyanyuma navuga ni muri iki kimenyetso dukoze nteka ko kiyobowemo n'Imana sinkeka ahubwo ndahamya ko iyo ubumwe no kutizanya imbaraga muri uku gufatana ibiganza njyewe na Takia numva nahamagarira n'abandi twabonye ko ari umwanzuro w'umuntu ku giti cye no kuvuga ngo ndashaka ku Rwanda rugerayo kubakiye aho bigeze turashaka ko bigera hehe iyo rero ni ntambwe ni umukoro w'urubyiruko nkaba mpamagara buri wese kugira ngo aze tugendane urwo rugendo akire ku giti cye afashe n'abandi muri urwo rugendo tubone iterambere rikomeza gukura mu byiciro byose by'ubuzima murakoze cyane yego urakoze cyane Liliane nge ndabanza gukomeza ababuza babo muri iki gihe ndetse n'u Rwanda rwose mpore mukomere kandi ni muri mwenyine twese nk'abanyarwanda dufatanyirize hamwe kunga ubumwe kandi Imana iri kumwe natwe ibi byagezweho tubisigasire ndetse tunabyishimire n'ishema dusigaye dufite n'ishema kuri twebwe tunabwira n'urubyiruko ni ukuri amateka ni ayacu twe kuyahunga ahubwo tuyamenye tuyige bitume tuzagira icyo turagabana bacu kizima tuzi neza Imana ibahe umugisha murakoze tugana ku musozo murakoze cyane yabivuze ku nshuro ya 30 twibuka abacu bazize Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994 ifuza gukomeza abanyarwanda babuze ababo impfubyi n'abapfakazi ndetse nawe wabuze abawe uyu munsi ukaba wongera kwibuka ibyo bihe komera wongera wambara imbaraga aho u Rwanda rugeze uyu munsi ku nshuro ya 30 navuga ni ishema dutewe ishema naho u Rwanda rugeze kandi hari icyizere cy'ubuzima kandi none hari abagera na ministries twakongera tukanavuga duti rubyiruko na twabasaba nanone nk'iki kiganiro niba mwagikurikiye mureke duhaguruke nitwe nk'uko mukuru w'igihugu yabivuze nitwe amakiriro cyangwa navuga ni gusigasira ibyagezweho ndetse no gukomeza kubaka igihugu cy'u Rwanda murakoze cyane arakoze cyane Rwanje nshimire na Liliane ndetse na Onesphore nshimire by'umwihariko narabagira na ministry zemfashe yambone urubyiruko rutuganirije rutubwiye amateka ndetse n'ubuzima bw'urubyiruko ndetse nuko ruri kwibuka rwiyubaka no gukira ibikomere bavuze ngo ahahise u Rwanda nk'urubyiruko rwavutse nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi nta ruhare twagize muri ayo mateka ariko aho dushaka ku Rwanda rujya u Rwanda twifuza u Rwanda ruri imbere ni twebwe noneho tugiye kwandika ayo mateka uhisemo kwandika ayahe mateka reka uyu munsi ufate umwanzuro hari umuhanzi umwe witwa Rine Sano yavuze ngo dukorere hamwe dutahirize umugozi umwe maze twubake u Rwanda hari undi witwa Dani nanone ndimo ndeba indirimbo ye aravuga ngo ntago tukiri mu biri bya bihe byo guhigwa ahubwo turi muri bya bihe byo guhirwa ndakomeza babuze ababo muri Jenoside yakorewe Abatutsi babwira ngo muhumure mukomere mwakoze kubana natwe kuri Isibo TV na Isibo Radio mukomeze kunogerwa n'izindi gahunda